Urahashakira icyaha n'undi muntu. Nashaka kugira ngo numva aho ugiye Ariko se mwana werekeze. Bobo, ugira ubwenge? Ugira ati urashaka ngo Ukuntu ndi kukubona, ndabona nta bwenge. Duhuye nigendera ngo ndimo ndagiye kugira ngo, cyangwa ubwenge bwawe bwaracuramye, cyangwa nimba hari akaburo batafunze mu mutwe, ukaba umeze nk'umusazi we waba utabitezi muracyagira. Kibanje, ariko njye nta mitezi mfite. Nimba cyarayiguteye, izagutere wenyine, ndakubwira. Byaragize nyine, ndagira. Umaze iminsi numva ndibwa. Aha. Oya, ariko ntabwo narwara imitezi. Nibyo, byarabaye, byarabaye. Ni matora mbe ndyama, nsigaye njya kunyara, matora se yaba ibiterara? Oya, buriya ni toilette yaruzuye, ukumva ibintu biguye ku kibuno, ntiwamenya ngo ni ibiki. Buriya wabona aribyo byabinteye. Nyamuneka, dore cyakinzanye cya kiraya nyine tujya tugira, cyaranyanduje, uri kumva? Noneho rero wowe ubwo ngubwo genda Mutoni, uriya Mutoni yo gahambirwa. Oya, ndakumva, nta kibazo na kimwe gihari, nakumvaga neza, ni fresh. Ko ubucaho utamvugisha? Buriya biba biri kugira Nabanza. Hari umuntu nawe ndimo mvugishaho Banza unyumve. Urabona se uwo muntu, urabona se, urumva? Oya, mu mujyi ndaje kano kanya, nta mpamvu yo kutatuma nza none aha ngaha ndaje. Uri hese? Aho ndahazi. Mureke. Nta muntu uwo turi muntu. kumwe. Mureke, mureke, mureke. Okay, noneho reka nze gatonya, reka nze gatonya. Yapfuye se? Yishwe n'iki uwo munyagwa? Ariko yari hano Ariko rero uwo muntu Reka nze gatonya. Reka tubanze tuvuganeho ikintu kimwe mwa. Uretse gatonya ndaje. Vipi man, ko mpagaritse se, bigenze bite? Eh? Uri kujya ese? Ndimo ndajya he? Urahashakira iki se? Urahashakira icyaha ndimo ndajya? Nashaka kugira ngo numva aho ugiye nkwerekeze tu. Ariko se mwana Bobo, ugira ubwenge? Ndabugira tu, urashaka ngo Ukuntu ndi kukubona, ndabona nta bwenge ugira. Ntuzi ngo ndimo ndajya he cyangwa ndava he njya he? Duhuye nigendera ngo ndimo ndagiye kugira ngo mperekeze, nibazaga nimba ufite ubwenge, cyangwa ubwenge bwawe bwaracuramye, cyangwa nimba hari akaburo batafunze mu mutwe, ukaba umeze nk'umusazi we waba utabizi. Kidasama, urashaka kumbwira ngo kuguherekeza bifitiyemo inyungu? Ariko se Bobo, kumperekeza cyangwa kumbwira ngo mperekeze ni urukundo nkunze, cyangwa ahubwo ushobora kuvuga ati kidasamura yenda agiye hariya mu marangi kurya umuceri, reka muherekeze? Ndazanyusha, ndazizi, ndazizi Bobo, ndazizi. Ah, gute se umperekeza gute? Tumaze ibyumweru ibi 2 week tutavugana, ariko uko ubonye nca zino nzira zijya mu mujyi ngo umperekeze, mbashije kumirwa. Kidasama, kuguherekeza nta nyungu mbifitemo tu. Koko se? Cyane Ubwo kabisa. kumperekeza nta nyungu waba ubifitemo? Ubwo se ndamutse ngiye nk'ahari i Nyamirambo, nkarura nk'agapirawu, uri kumva, nkavuga ati inshuti yanjye dusangire, Bobo Kiss. Ese Bobo, ibintu byawe byagenze bite man? Ibintu by'imiziki watangiye, buriya mba mfite amatsiko menshi. Biriya bintu ujya kubijyamo, nakubwira ati wakwizeye mu bintu by'amakomedi, reka reka kujya mu bintu by'imiziki. Buriya biriya bintu byawe by'imiziki, ariko uzi ko uvuze akantu mpita nibuka, biriya bintu byawe by'imiziki ubundi ubona bizakugeza he? Ngo biriya byanjye by'imiziki, nanjye bo ndacyabirimo tu. Muracyabirimo? Ndacyabirimo. None se ubona bizakugeza kuki? Ikintu mba nibaza, reba igihe wahereye ukora kugezana n'isaha, ariko njye wikinira amakomedi, urabona ko abantu bankurikirana, ariko wowe ibintu byo kuririmba man, ntabwo ari impano yawe kabisa. Sinzi nimba abafana bawe batabikubwira, ariko she cyo nzi cyo uzi kuririmba. Ngo sindabyumva babimbwira, gusa nyine ndabizi urukundo bankunda. Bagukunda urukundo. Barankunda tu. Okay, njye nshaka kumenya ngo iby'imiziki uzabikora kugeza ryari nta nyungu bigufitiye? Waje tukajya mu kiyede cyangwa mu gikarani, kuko kwirirwa wari uri kodinga ngo ibyo unkoreye n'ibiki biracyaza, bimaze kungera aha. Ibintu bitagira inyungu bro. Mba mfite icyizere. Ufite icyizere? Mba mfite icyizere ku buryo nazatungurwa binzamuye, nanjye nabizi tu. Umunsi umwe uzagafata. Yeah, ndabyizeye. Ntuzangaho, ndakurahiye. Sawa rero, ubwo ngubwo ndagiye mu ariko nta kibazo da, wifuje kumerekeza, ushaka wamerekeza da, ubundi ndacara mu marangi. None se ugiye mu Mbanze marangi? Njye kugira, ariko nibigira bataragira ndaza kugira. Ariko taha, taha mwana, turi kumwe kabisa. Nta Ariko kibazo. biriya bintu bikosore. Ibi? Oya, genda nako. Rukundo. Eh, salama. Umeze ute se? Sha, imeze neza. Ni amahoro? Ni amahoro. Sha, uracyajya mu ndaya nka kera. Ase mana, wewe wagikatira. Uracyajya mu ndaya nka Wewe kera. wagikatira. Buriya ndabizi nawe Ariko ureba. Rukundo, mu bantu barya abana, reka nkubwize ukuri, niwe muntu wa mbere nzi, uri kumva, waryaga abana, ariko nkeka yuko wabicitseho. Ako wowe. Cyangwa uracyagiye Oya, mu banza kibuga. uriya agashati mba nambaye n'agapantaro n'agakweto. Ariko man, sha, usigaye uri ku Kuko cyangwa yaba umumabuja, yaba umuntu wese ucaho ndavuga ati uriya mutipe nyamara afite amafaranga. Ni umunyamafaranga kandi se do. Kandi nta uri Ubu desa saki bwonyine 200. Mu kwezi do ni desa mfite gusa. Ariko burangiye njya nibaza, ubundi abakobwa bagukundira iki? Kuki njye kidasamura, nta mukobwa ujya umbwire ngo "Chéri, bimeze bite?" Ariko wowe udafite amafaranga bakakubwira ati "Bimeze bite?" Mu gihe njyewe mba mfite nka 5, ariko nashaka umwana numva niyumva mu man simubone ji. Uri gutuma nguseka. Ese ahubwo man, Reka nkubwire rero, we nimba utabizi, cya kiraya cyanyanduje umutezi muracyagira? Iki? Imitezi? Cya kindi nyine. Ibyo se biracyabaho? Kibanje hose man. Kibanje, ariko njye nta mitezi mfite. Nimba cyarayiguteye izagutere wenyine, ndakubwira. Man, byaragize nyine, ndagira ariko Eh, nyine baba data, imitezi. Nagiye bankubise urushinge rw'ibihumbi 5, abaza Ako. gukubita ku masiho urushinge Kumaze rw'ibihumbi iminsi bitanu. numva ndibwa. Aha. Eh? Aha. Oya, ariko ntabwo narwara imitezi. Nibyo, byarabaye. Ni matora mbi ndyamaho, ni matora mbi ndyamaho. Serious? Ni matora mbi ndyamaho. Ah. Ko numva n'ubu Reka nsigaye njya kunyara, matora se yaba ibiterara? Oya. Si bitera. Buriya ni toilette yaruzuye, yaruzuye. Kuzura Buriya kwa toilette urituma bihurira he no kuribwa? Oya, urituma ukumva ibintu biguye ku kibuno, ntiwamenya ngo ni ibiki. Buriya wabona aribyo byabinteye. Nyabuneka, dore naragize, nawe nushaka ujye kwivuza urebe ko batagize. Gusa wa mugani. Icyo kintu nagira ngo nkubwire nicyo cyari kinzanye, cya kiraya nyine tujye tugira cyaranyanduje, uri kumva? Noneho rero wowe ubwo ngubwo genda. Mutoni, uriya Mutoni yo gahambirwa, ngumva ukuntu yanyoheje shesha ngo gukoresha ngo agakingirizo, ngo ntabwo ngo ibintu ngo biryoha. Oya, gusa ntabwo nagakoresha. Ndangije mpita Ntabwo mbikira ngaho, nagakoresha. sha. Iyo ngakoresha se mbona narwaye iyo mitezi? Oya. Nawe kandi nizere Ntabwo ko uyifite. wagakoresha nta buryohe Ndakurahiye. wakumva. Nta buryohe wakumva, ariko Buryohe wakumva. Ibyo ngibyo byo kutumva uburyohe byo ndabyumva. Oya, ba witonze, witonze. Gusa nanone uneye ubwoba. Jya Imitezi. Mitezi. Imitezi. Ariko uretse ko sha ni muzima, nta sida arwaye pe, ni muzima. Apu, Nahise njya kwica. Nimba nta sida arwaye, nta n'imitezi afite. Sida burya ivukana n'imitezi. Ni ukukibona kimeze kuri aho icyana cyiza mwana, kiriya gikobwa kirawufite umwe wa karite. Ye baba. Ndakurahiye. Yewe, najyaga ngira ngo sida ivukana n'imitezi. Oya, ntabwo sida ivukana n'imitezi. Imitezi iri ukwayo na sida iri ukwayo. Ah, Urumva ko buriya bitandukanye. Buriya bishobora kuba wenda bihuje nka papa we. Nyamara ushaka Eh, kujya kwisuzumisha. Gusa ndaza guca ku ntuza. Kubonye? Ba witonze, ba witonze, ndaje, ndaje. Umva, genda, umva, baragusangamo imisaraba 10. Reka nkureke nanjye, reka nigendere.